Nuevo Patriótico. Te amo mi país. Babe bitcha ha umuti mora shito kango mora nanu manzi ubwo mba ndahumutse ndanda mukirizi yango ni yambazirure ma ibyanje yabibonye kandarama igisubizo ubwiriza ngo tangire nakubiswe n'inkuba umutwe w'ikibwiriza wanjiri amarenga kura mwakarenge amasaha me umutima nama anyongera n'ikizira hera bakorana n'umanzi mugarukire rurema ubutegetsi bwacu twabuhawe n'imana nasomye bibiliya nyivana mu itangiriro ngeza mu byacu we iryo somo ntiribamo uri matayo iryo somo ntiribamo uri mariko iryo somo ntiribamo uri yesaya iryo somo ntiribamo uri yakobo itangiriro igisubizo nkura mwakarenge Banyarwanda, Banyarwanda kazi, inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba, turabasuhuje. Turi kuwa gatanu, tariki 25, ukwezi kwa 12, umwaka 2020. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka, ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga bizatubireba, mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomsene. Muramusanga ni ikiganiro tubibutsa ko cyateguwe mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka amahano cyangwa andi makosa yose akorwa mu muryango nyarwanda cyane cyane ko twasanze uku kurebera no guceceka ari byo byakomeje kugenda bituma igihugu cyacu u Rwanda kigwiririrwa n'akaga mu bihe bitandukanye Nshuti muduteza amatwi mbere yuko twinjira mu kiganiro mu buryo burambuye turagira ngo tubanze twifurize abantu bose muri rusange inshuti zacu abanyarwanda aho bari hirya no hino bari mu Rwanda cyangwa abari hanze y'u Rwanda abo twagiye tugira amahirwe yo kumenyana bose tubifurize noheri nziza n'umwaka mushya muhire w'2021 tugira tuti uzababere umwaka w'amata n'ubuki inshuti muduteza amatwi ikiganiro cy'uyu munsi twagihaye inyito ngufi igira iti abaturage barasaba cyomoro ndetse na koloneli twahirwa dodo kongera imodoka zitwara abagenzi inshuti muduteza amatwi iryo jambo cyangwa siyo nyito y'ikiganiro twayikuye muri za commentaires zimaze iminsi zicaracara ku mbuga nkoranyambaga zanditswe n'abanyarwanda kuva aho guverinema isubirijeho amabwiriza avuga yuko imodoka zitwara abagenzi zizajya zitwara abantu bangana na 50% z'imyanya baba bafite mu modoka ibi byabaye ikibazo gikomeye cyane kuko na mbere rwose zigitwara abantu 100% byari ikibazo gikomeye kuko nubundi mu mujyi wa Kigali iyo bwakugoroberagaho utari wabona imodoka igutwara
byanze bikunze wararaga ku muhanda cyangwa waba ufite ubushobozi ukarara muri hoteli. Aho rero guverinema isubirije aya mabwiriza byabaye ikibazo. Ariko se mu byukuri ni ikibazo cy'amabwiriza cyangwa ni ikibazo ahubwo cy'uburyo gahunda yo gutwara abagenzi mu gihugu iteye. Shuti muteze amatwi, nk'uko mubizi u Rwanda ni igihugu gikennye. Abayobozi ntibakunda kwemera ko hagira umunyarwanda ukoresha iyo mvugo, ariko mu byukuri igihugu cy'u Rwanda kiracyakennye. Ibibazo gifite ni nk'ibibazo ibindi bihugu byose bya Afrika bifite. Nibyo koko u Rwanda rwagerageje kwiteza imbere ugereranyije nuko byari bihagaze kuva muri 1994, ariko ibyakozwe bimeze nk'agatonyanga mu nyanja, ku buryo umuntu adashobora guhita ahindura ubuzima bw'abaturage ngo abuhindure nk'ubw'Abanyaburayi cyangwa Abanyamerika ngo bikunde. Ntago bishoboka kubera yuko igihugu kiracyakenye rwose. Ntago turi bugiye mu bindi bisata umugani w'Abarundi, ahubwo turavuga mu gisata cyo gutwara abagenzi, imodoka zitwara abagenzi muri rusange. Inshuti bakunzi urubuga bizatubireba, tubibutse ko mu myaka yashize haba mbere ya 1994 ndetse na nyuma ya 1994 kugera mu myaka ya za 2023 gutyo, mu mujyi wa Kigali hakoragamo amamodoka yitwaga za minibus zatwaraga abagenzi 18. Zakomeje kubikora gutyo kandi mu byukuri nubwo nabwo bitarangizaga burundu ikibazo cyo gutwara abagenzi, ariko byibuze wabonaga ko birakigabanya nko ku kigero cya 98%, kuko nta muntu wapfaga kurara ku nzira ngo yabuze imodoka, kuko imodoka nyine zabaga zinemerewe no gukora amasaha yose. Ibyo rero byasaga nkaho ntacyo bitwaye, kandi mu byukuri hagiye hazamo izindi kampani zitwara abagenzi zikoresheje imodoka nini, ngira ngo murabyibuka nkizigeze kuza zitwaga za Belvedere, zatwaraga abagenzi zikoresheje amabisi manini n'izindi zigiye zitandukanye. Ariko mu byukuri igihe cyaje kugera leta ikuraho izi modoka z'ama minibisi bazirukana mu mujyi wa Kigali, ndetse n'abari bafite izisa n'izisumbuyeho nka za kwasiteri ntoya ziringaniye, ndetse n'abari bagiye bafite bisi nini ariko umuntu yikora nko ku giti cye bababumbira muri koperative. Shuti muteze amatwi, ubundi isoko ryo gutwara abagenzi ryabanjije kwikubirwa n'umugabo bita Colonel Twahirwa Dodo, abenshi muzi, wigeze no kuba umuyobozi w'ikipe ya Atraco, ikipe y'umupira w'amaguru. Yihariye isoko igihe kinini, agategeka abantu bafite za taxi zabo kujya muri Atraco ku ngufu. Bamwe bakabyanga, ababyanze ugasanga baratotezwa mu muhanda, abandi bagahabwa ibihano bitandukanye, kugeza igihe nyine abenshi muri bo mu bakoraga uwo mwuga baje kwemera kujya muri kampani ya Atraco. Igihe rero cyaje kugera, hinjiramo abandi bashoramari. Abandi bashoramari rero ntabwo ari benshi tuvuga, ariko isoko rikomeye kandi ryamenyemo amafaranga menshi muri uyu mwuga wo gutwara abagenzi. Bivugwa ko ayo ni amakuru tuvana kuri bamwe bahoze bakora uyu mwuga wo gutwara abagenzi, bavuga ko mu byukuri nubwo bidashyirwa ku mugaragaro, ariko iri soko ryamenwemo amafaranga n'umuhungu wa Perezida wa Repubulika Ivan Cyomoro. Bivugwa ko rwose zimwe muri kampani cyane cyane nk'Ritico ari igishoro cy'uyu musore, umuhungu wa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Kuva icyo gihe rero bisa naho habayeho guharira abantu bakeya isoko ryo gutwara abagenzi. Kampani ziriho zikomeye ubu ngubu havugwa nka iyo ngiyo ya Ritico, hakavugwamo Orizo, hakavugwamo Volcano. Utundi tugiye dushamikiyeho ni utuntu tw'abantu nyine nabo babategetsi bafite abashumba babaragiriye, ariko izo ngizo zikomeye bivugwa ko mu byukuri harimo igice kinini cy'imari y'umuhungu wa Perezida Kagame Ivan Cyomoro, hanyuma ikindi cyo ku buryo buzwi neza bidashidikanywaho kikaba ari igice cya Colonel Twahirwa Dodo. Nshuti muduteze amatwi, impamvu tugarutse kuri iki kibazo nuko turi mu bihe bidasanzwe aho coronavirus yatumye za leta zishyiraho amabwiriza mashya. Iyo rero bibaye ngombwa ko hajyaho amabwiriza mashyashya, za leta burya zitegura n'izindi gahunda zizaza zunganira cyangwa zikemura ibibazo
bizaterwa nayo mabwiriza amashya. Ni ukuvuga ngo nk'uko mwabyumvise mu minsi yashize guverinema inama y'abaministre y'u Rwanda yarateranye yemeza yuko imodoka zitwara abagenzi zigomba kujya zitwara 50%. Ni ukuvuga ngo niba imodoka ifite imyanya 30 itwara abantu 15, niba ifite imyanya 20 igomba gutwara abantu 10. Hanyuma kandi ikindi kibazo cyabangamye cyane ndetse kigatuma abantu bibaza impamvu yo gukumira abantu muri iri soko ritwara abagenzi, nuko urwego rwa Rura yarakwihorereye ifata izo kampani Ritiko, Horizon, Volcano, noneho akaba aribo bagena aho izo modoka zabo zigomba gutwara bashingiye kureba ngo ahangaha niho haba abagenzi benshi bakahashyira kampani imwe nyine yo muri ibyo bikomerezwa, hariya naho haba abagenzi benshi bakahashyira imwe muri izo kampani. None twa du kampani tundi duto duto tw'abantu nyine baciriritse bakadushyira muri za nzira zitagendwamo n'abantu benshi. Ibyo abashoferi bakomeje kubyijujutira igihe kinini, na banyira mu modoka bakomeza kubyijujutira. Noneho rero muri iki gihe hashyizweho amabwiriza yo gutwara 50% za modoka zabaye nkeya. N'ubusanzwe zari zisanzwe ziri nkeya zitwara abagenzi 100%, none ubu zitwara abantu 50% zarushijeho kuba nkeya. Kandi mu by'ukuri imodoka kuba nkeya si ikibazo cy'uko nta bushobozi buhari bw'abantu bashobora gufata amafaranga yabo bakayashora muri aka kazi ko gutwara abagenzi, ahubwo ikibazo ni ikihe? Nuko ushatse kubikora wese usanga mu by'ukuri abameze nk'ukumiriwe, usanga atemererwa kwinjiramo. Dufite ubuhamya bw'abantu benshi, ngira ngo hari uwo mwigeze kwiyumvira witwa François ukunda kubivugira kuri radio ko yafashe amafaranga, yari n'umwe mu bantu babyinira leta cyane ariko yibera muri Canada, kaba yari umwe mu bayobozi ba diaspora. Yagize atya afata amafaranga yari afite muri Canada afata aguza n'andi muri banke, arangije aramanuka aragenda amanuka na bisi nziza cyane, zino bisi nini yari aguze, ariko aragenda agezeyo bamwima ibyangombwa byo gukora. Baramubwira bati genda ujye kwa Dodo akwandike muri kampani. Aragenda ageze kwa Dodo, Dodo amutera utwatsi. Imodoka iparika meza bira iparika meza tata iparika meza, abona birimo igihombo arayigurisha. None ubu yasubiye hanze nyine ajya yabona ko ibintu bitoroshye kandi kwa kwiriye kugira gute guharanira ko bihinduka. Rero iyo tuvuga ibintu by'amakosa bikorwa n'ubuyobozi, ntabwo tuba tuvuga ngo mu by'ukuri abantu nuko ntacyo bakoze. Burya nkuko binavugwa, nta gushobora gukosa utakoze. Hari ikiba cyakozwe, ariko kandi reka turebe. Niba njyewe mbona ko isoko ryo gutwara abagenzi ndishoyemo amafaranga rishobora kunyungura kandi bikungura ba bandi batega imodoka, ariko nayashoramo ukankumira, ukariharira Dodo cyangwa se ukariharira uwo muhungu wa perezida wa Repubulika, nkuko bikomeza kuvugwa n'abantu benshi ko isoko ritwara abagenzi rinini ari irye, kandi ukarimuharira mu by'ukuri adafite ubushobozi bwo gutwara abo bagenzi ku kigero gikwiriye. Ubu abantu bari kujya kugura amatike bagira ngo batahe, amatike bakayahabwa handitseho n'isaha bari bugende, ariko bikarangira baraye hehe, baraye muri gare, bikarangira bishyuye amande y'amafaranga 10,000, baciwe amande kandi bafite amatike mu ntoki yanditseho n'isaha bagomba kuba batwariwe. Abantu baragura itike ya bisi ya saa 3 za mu gitondo cyangwa saa 4 bukarinda bubiriraho, saa 2 zikabagereraho bakiri muri gare bakajyanwa muri stade. Muri ibihe bya coronavirus hasabwa intera, ariko byanze kubera ubwinshi bw'abaturage bakatiwe amatike banyira ajanse badafitiye ubushobozi bwo gutwara, bagacibwa amande. Ubuyobozi ntibushaka no kureba ikibazo cy'uwabagurishije itike. Kuki uyu nguyu wagurishije itike adashobora kubazwa impamvu yagurishije umuntu itike kandi atari bumutware? Ubundi handi mu bihugu byubahiriza amategeko, uyu muntu wagurishije umuturage itike nta mutware yakagombye kumwishyurira hoteli yo kuraramo, cyangwa binabaye ngombwa ko umuturage acibwa amande, uyu muntu wamugurishije itike nta mutware niwe wakagombye kugira gute, niwe wakagombye kwishyura ayo mande? Abaturage barakaye cyane ati n'ubuhamya kuko barababaye. Nta kintu mwavuga mama, mwari mu gihe mwebwe mama. Narimbo yahuye bana muri stade amanuka stade n'amaguru imvura yose. Stade ya Nyamirambo. Uvuye huye.
ariko abaturage barishyura itike ntibatwarwe bakagerekaho kurara hanze bakagerekaho gucibwa amande ibi bintu nibiki banyarwanda banyarwandakazi shuti muduteza amatwi ibi bintu nibiki ibi bintu nibiki yewe mu byukuri nibaza iyi mikorere ari bwo ntabwo mu Rwanda ariho honyine bahuye n'ikibazo cya corona no mu bindi bihugu no mu bihugu bikomeye muri Amerika mu Burayi he hirya no hino hose iki kibazo cya corona cyahungabanyije ibintu ariko iyo ugiye gufata ibyemezo ushyiraho ibyemezo bitari buhungabanye umuturage nge naguze itike kampani ntintwaye nta mafaranga mfite yo kurara muri hoteli polisi niziransanga hanze ifate injyane muri stade kumfungiramo mvemo nishyu ya mande y'ibihumbi 10 ibise nibiki ibi nibiki none sizo kampani ko zikorana na leta cyangwa tukatwumva banyiraza ari abantu babagaga bafite ubushobozi muri leta niba mu byukuri bagurishije abantu amatike kuki batavugana n'inzego zibishinzwe ngo basabe ko byibuze amasaha yo gutwara abagenzi yongera wenda ryabwiriza ryo gutwara 50% rigakomeza ariko amasaha yo gutwara abantu akongerwa kuberako ni kampani zizwe zikorana na leta zabikora kandi zikubahiriza amabwiriza yo kwirinda corona ikindi kigeretseho iyo ugize gutya ukicara gusa muri ministeri cyangwa mu biro by'umujyi wa Kigali ukicara ukavuga ngo bo gare ya Nyabugogo tuyimuriye inyamirambo imodoka zose ziturutse mu majyepfo no mu burengerazuba zizajya zijya guhagarara inyamirambo nta gihe cyateguwe cyo kubimenyesha abaturage umuntu akaza yagera Nyabugogo yavuga ati ndaviramo hano bati ntuvamo turagukomezanya tukujyana inyamirambo bakajyana umuntu inyamirambo wenda tanafite n'amafaranga yo gutega moto akagenda yagera inyamirambo akajura akajarajara kubera kutahamenya agakora urundi rugendo n'amaguru rureshya kuri ya kuva inyamirambo n'amaguru kugera Nyabugogo n'amaguru kuki ibyemezo nk'ibi bihubukiyeho bikorwa banyarwanda banyarwandakazi turi u Rwanda turagerageza gutera imbere kandi tuzanatera imbere ariko twari dukwiriye kugendera ku muvuduko wacu ntago bishoboka ko akanyamasyo kasiganwa nisha ntago bishoboka akanyamasyo ntigasiganwa nisha kuko nibyiruka kimwe ntibireshya ibihugu byacu biracyakenye umugabane wacu wa Afrika uracyakenye izo bisi nini za Retico cyangwa Horizon cyangwa Volcano mwazishyize mu mujyi wa Kigali wenda zigahaza umujyi wa Kigali ariko mukareka za minibisi zigakomeza zigakora mu ntara kandi si n'ikibazo cya minibisi ntabwo abantu bananiwe kuba bagura bisi nini ahubwo ikibazo ni monopole iri muri iri soko ryo gutwara abagenzi cyangwa se mwafashe izi bisi nini mukazohereza mu ntara wenda mukareka za kwasteri ntoya ziringaniye zigakomeza gukora mu mujyi wa Kigali none se urafata bisi eshatu uvuge ngo zizakora mu ngo zizatwara abagenzi kuva Kigali kujya mu burasirazuba cyangwa mu burengerazuba cyangwa mu majyepfo cyangwa bisenye cyangwa eshanu zitwara abantu 50% z'imyanya zifite ubona ko mu byukuri bishoboka ntago bishoboka ntimunatekereza ko umujyi wa Kigali ari ihuriro ry'abantu umujyi wa Kigali ni ihuriro ry'abantu abanyarwanda bose niho bahurira umujyi wa Kigali ni isangano ry'akazi abantu bose niho baza guhahira ubwo surafata isoko kariba abantu babiri gusa cyangwa batatu ukariba huzi neza ko badafite ubushobozi bwo kugura amamodoka azahaza abaturage urumva mu byukuri burimo kureberera igihugu ubusaba abamama bari muri gare baririramo aba basaza baraye bahagaze muri gare urabishyura iki ariko usibye ko mu byukuri amategeko mu Rwanda tubahirizwa ubari mu kindi gihugu uzi iyi kampani ibihano yahanishwa uzi umuntu yaraye ku muhanda kandi yaguze itike muri kampani yawe ahandi mu bindi bihugu byubahiriza amategeko uzi ibihano yahanishwa uzamanda cibwa uziko ahandi niyo bisi kerereweho iminota 5 gusa nako 5 ni myinshi cyangwa train igakerererwaho iminota 2 uzimbabazi basaba uzamatangazo batanga ku maradio na za television n'imbuga nkoranyambaga basaba imbabazi bati mutubabarire dukerereho umunota umwe ariko iwacu turumva ko ari ibintu bisanzwe ubwo nzi aho biri bugere nimba hari ziri
ziboneke cyangwa zitaboneka yego ariko ni ziramuka zitabonetse ubwo nyine ndakeka ko hari icyo bari buze kutugenera barabagenera amande mara yatanga kuko murumva amasaha na masaha byo byose ni turi hejuru y'amategeko ariko n'amategeko azibiri kubera hanyuma babwiye ko ikibazo cyabaye hano ni ikimeze gute kuba ntabwo bigeze batubwira ikibazo batubwiye ngo dukatishe dutegereze n'ubu rero turacyategereje mwakatishije mwategereje mwabuze ko mugiye aba bose barahanga akanda amasaha yagiye amasaha yagiye imbaga y'abantu murebe ukuntu bikubanaho turi mu gihe cya corona babyiganira kujya muri bisi kuko buri wese yumva ashaka gutaha ubusubundi kuvuga ngo bisi twara abantu 50% imyanya ifite abantu bikubanyeho gutya kubera kurwanira bisi ubundi bwurambira ko kwirinda corona kuri mahanga harukuye kwirinda corona kuri mahanga hano ikiruta suko wavuga uti bisi nizitwara abantu 100% buri muntu wese mbere yuko yinjira muri bisi abanza karabe yambare maske neza ariko zitwara abantu 100% aho kugira ngo zitware 50% barimo kwikubanaho gutya batana karabye ibintu nk'ibi ngibi sinzi impamvu bivugwa aho kugira ngo abantu bumve neza icyo abantu bashaka kuvuga ugasanga abantu barivugisha ngo abantu ngo nta kiza bifuriza u Rwanda ngo aba bantu ngo banga igihugu ariko wanze u Rwanda ute wanze u Rwanda ute ibintu tuba tuvuga ni ibintu byumvikana ni ibintu buri muntu wese ashobora kureba akibwira ko mu byukuri bidakwiri noneho rero umuntu agize kugura itike nta nikizera afite ko amafaranga ye itike bari buze kuyamusubiza ageretseho kurara hanze ageretseho kwishyura amande ibintu ni ibiki mu byukuri ibi bintu ni ibi ntago byumvikana no mu bindi bihugu bagiye bashyiraho amasaha ntarengwa ariko njyewe namutse naguze itike ya bisi cyangwa ya train yigende yewe bikaba ngombwa ko nishyura amafaranga yandi arenga ku ruhande mu bindi bihugu byubaha amategeko ya amafaranga nishyuye ku ruhande ya kampani itwara abagenzi izasubiza ayo naguze itike inasubiza n'ayandi nongiyeho ku ruhande niba nafashe taxi voiture bazayishyura kuko basinyiye gutwara abagenzi ku isaha ziteganyijwe ku gihe giteganyijwe kandi uwo munsi ntibigeze bamenyesha ministeri bishinzwe ko batazakora niba rero ngiye fite itike naguze bikarangira ndaye ku nzira wabageza hani ngo murebe uko bikorwa ariko twagerageje kwigana ibintu byiza mu byukuri bikorwa mu bindi bihugu twagerageje kwigana ibintu byiza bikorwa mu bindi bihugu tukirinda kwisumbukuruza nk'ubu ngubu giye mu byukuri hari ikintu kinangaza ejo bundi covid itangira mu kwezi kwa gatatu hagana mu kwezi kwa kane hari amafaranga yatanzwe na FMI na Banque Mondiale bwa mbere zari miliyoni 104 z'amadolari 104 z'amayero ubwa kabiri zari miliyoni 111 z'amayero zatanzwe mu rwego rwo gufasha kurwanya COVID-19 muri raporo y'igihembwe gishize leta y'u Rwanda yagejeje ku banyarwanda bavuze ko ayo mafaranga 70% miliyoni zisaga 140 z'amadolari ngo zashyizwe muri Rwanda Air mu byukuri Rwanda Air nta wayirwanya dukwiriye kugira natwe igikorwa nk'icyo ngicyo cyiza ariko reka twumvikane niba dufite indege zigera kuri 10 na zingahe hafi 20 nazo ubwazo zikaba zitari zabasha kwihaza mu byukuri mu gutwara abagenzi kuko birazwi neza hari ingendo nyinshi tuzi indege z'u Rwanda zijyamo indege ikagenda cyangwa ikagaruka isa niyambaye ubusa ni ukuvuga nizihari ntizifite abagenzi bahagije zitwara none mu gihugu abantu bararwanira kuri bisi bagakandagirana bakarara muri bisi ufashe n'andi mafaranga yari yaje gufasha muri icyo gikorwa gendanye no kwirinda covid ufashe miliyoni 140 z'amadolari urazijyanye uzishyize muri Rwanda Air donc ntiwari wabasha gutwara abagenzi hagati mu gihugu ngo ubahaze ariko uri gukomeza kugura no gushora muri Rwanda Air idafite mu byukuri soko rifate niba mbeshya mu mvuguruze inshuro nyinshi Rwanda Air igenda imyanya ituzuye mu gihe mu zindi kampani ujyayo bakakubwira bati imyanya yarashize kera Rwanda Air igenda hari n'igihe igenda itageje ku cya kabiri cy'imyanya ifite ariko nkaho wavuze uti reka nongereza bisi abaturage bareke kuzajya barara ku muhanda nkaho wavuze uti reka tubanze duhaze ikibazo cy'ubwikorezi mu gihugu ahubwo urakomeza ushyira muri Rwanda Air kugeza uyu munsi buri gihe raporo itangwa igaragaza ko Rwanda Air ikorera mu gihombo abanyarwanda kazi inshuti bakunze ibihugu bizatubireba mu byukuri mujye mugerageza kumva neza ikibazo gihari gufata isoko
ukariho umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu badafite ubushobozi bwo guhaza ibyifuzo by'abaturage bimaze iki wavuze uti umuntu wese ufite ubushobozi bwo kuba yagura bisi nayigure turamwemereye ayigure aze atware abagenzi yubahiriza amategeko y'umuhanda imodoka y'ibiri muri assurance imodoka ye ibe yujuje ubuziranenge yarakorewe controle technique bintu byose biri hano ordre ariko kareka abantu bagashora bagakorera abaturage ko kuvuga ngo urafata isoko ringana riricya uri habantu batatu kandi uziko batabifitiye ubushobozi ntacyo bimaze nta kintu bimaze kuvuga ngo urashorera muri Rwanda ya gusukomeza wongeraza za indege wongera indege abaturage mu gihugu bari mu kurara muri gare gutya kandi atari uko babuze amafaranga yo kwishyura imodoka cyemba mbibona nk'ibintu byo kwisumbukuruza mbibona nk'uko nk'akanyamasyo kajya hari akagavuga ngo arashaka gusiganwa nisha imodoka se birangiye zitaje bwa matike cyangwa bigenda gute amatike twebwe kugitike yanjye jewe ntabwo tike nzi ngo bangenera iki kuko nubundi amafaranga bayanshubije se nabanyibonye imodoka ubwo rero naringiye Musanze warigiye Musanze ubu se abanyamusanze bari hano ni benshi cyangwa aba bose niho bageze mure mugenda rubavu narubavu aya masaha subundi izagurutse Musanze mwaharenga Nuvuga twe turashaka gusiganwa na Amerika turashaka gusiganwa n'abanyaburayi mu gihe hagati mu gihugu ntacyo duhagazeho ariko se umuntu ntiyanavuze ngo umudihu uva mwitako umunyarwanda ntago yavuze ngo umudihu uva mwitako urabutari wabanza kubaka amaguru ngo wumva afashe urajya kubaka igihimba ntago bishoboka umudihu uva mwitako niba ushaka gukora Rwanda ya igakora igakomera ikunguka nuko ubanza kuba wakemuye bya bibazo byo mu gihugu nuko ubwikorezi nuko iby'ingendo mu gihugu bigomba kuba byakemutse ese ubu ngubuzi imisoro ubukumiriye iyo ufashe isoko ukariha umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu bonyine uzi imisoro ubukumiriye waruzi ko iyo misoro ubukumiriye yagomba kwinjizwa n'abandi bantu bemerewe nabo kujya muri competition uzi yuko iyo misoro ariyo yakagombye gutuma Rwanda ya ikomera igashinga imizi waruzi ko yuvuze ngo ubuhinzi tubuhari abantu babiri cyangwa batatu za koperative z'ubuhinzi nibo bazajya bafata umusaruro wazo kandi abo bantu badashifite ubushobozi bwo guhaza abaturage waruzi icyo ubukoze umaze gusenya rya soko rigemura ibiribwa mu mahanga kuko ntushobora kubona ibyo ugemura mu mahanga udafite umusaruro uhagije mu gihugu ariko uretse umuntu wese ubifitiye ubushobozi agashora mu buhinzi akubahiriza amategeko ya Minisiteri y'ubuhinzi ibyo kurya biriyongera mu gihugu ukabona n'ibyo ugemura mu mahanga ariko nta kuntu wambwira ngo ntufite n'ibiguhagije mu gihugu ngo nurangiza uvuge ngo ufite ibyo ugemura mu mahanga ntibishoboka ntibishoboka icyo nicyo kintu kibi cyambere monopoli teza nuko iyo wihaye gukumira abantu mu gihugu rwagati imirimo kayiha abantu bamwe nuvuga ngo ubwa uba unifungiye rya soko ry'amahanga wagombaga kugemurira umuntu koko arava iburasirazuba saa 12 za mu gitondo akagera i Kigali mu saa 3 za mu gitondo cyangwa saa 2 n'igice ariko kuva i Kigali kugera i Musanze cyangwa kuva i Kigali kugira Rusizi cyangwa kuva i Kigali ujya i Karongi bikaba ikibazo akahirirwa umunsi wose akarara muri gara akagerekaho no kwishyura amande akagerekaho no kurara hanze kubera ku isoko ryahariwe abantu bamwe ariko mu bindi bihugu ko ziriya minibisi mwirukanye mbona zinakora nta n'icyo bitwaye ahantu hose uzajya kuzazihasanga kuzajya Tanzania ukazihasanga wajya Kampala ukazihasanga wajya Kenya ukazihasanga aho uzajya hose kuzahasanga ariya mabisi manini ariko ukahasanga na za minibisi iwacu ziramutse zikoze byatwara iki ku cyangombwa ruko zikora zubahiriza amategeko ariko reka dushyiremo izi bisi nkeya gusa ba bazungu baza bakagarukira mu mujyi wa Kigali bazabibona babona ari ibi bisi byiza cyane kubera ko hari nta muri bo nta uzajya gutegera muri nyabwogo kubyigana n'abaturage hanyuma mwumve ko bihagije bifite isura bitanga ariko abaturage bari mu marira nge hari ikintu mba nibazungu mu byukuri ibi bintu ntibiba bikorwa byateguwe kimba mbona n'ibintu byateguwe kujurajuza abaturage kimba mbona ari nk'ibintu byateguwe udashaka kujurajuza abaturage wavuga uti babandi bafite minibisi zabo zabuzaho zikorera nibaze batwara abagenzi wavuga uti nabandi bafite amafaranga yo kugura za bisi nimushoremo muze mutwara abagenzi hakugiye ikigaragaza ko ari ibintu byarateguwe hari nko kuvuga bati reka tubabuze uburyo tubatesha umutwe Rwanda rugufiya simbona impamvu ushobora kuvuga ngo isoko ngurihaye abantu babiri cyangwa batatu niba ari nabyo koko uyu musore Ivan Cyomoro akaba ari muri iri soko
nkuko bikomeza kuvugwa n'abaturage agiyemo ariko nabandi bagakora byamutwari iki hawi nawe nta kimubuza kubikora nawe ni umunyarwanda afite uburenganzira bwo gushora aho ashaka ariko se agiyemo agahatana n'abandi bitwaye iki Colonel Twahirwa Dodo agiyemo ariko akajya amazi neza ko agiye guhatana n'abandi bitwaye iki ko ari nacyo gifasha abaturage iyo concurrence izamo niyituma bakomeza kugenda byibuze bavuga bati tugabanyiriza abaturage batuyoboke ariko iyo ufashe isoko ukariha umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu gusa baba bumva n'utagenda n'imodoka yabo uzagenda n'iyandese bazashyiraho ibiciro bashatse kubera ko bazi ko ntawe nta muntu bahatanira iryo soko kireye ibingibi nibyo mu byukuri mvuga nti nyaboneka niba igihugu gifite abayobozi ko bakaba bavuga ko bakunda u Rwanda bakaba bavuga ko bakunda abanyarwanda niba bishyire mu bikorwa hari muri imyigeze kuri imba ngo ntaje teme inzari gutemamara banyarwanda banyarwandakazi nongere mbabwire ngo ntaje teme inzari batemamara niba abantu bababwira ngo turabakunda niba abantu bababwira ngo turabakorera niba bishyire mu bikorwa bibereke ko arimwe bakorera none se ministre ushinzwe ibyo gutwara abantu transport ushinzwe ibyo gutwara abantu n'ibintu iyaryamye mu nzu azi yuko ari abaturage baraye muri gare kandi atari uko babuze amafaranga yo kwishyura imodoka iyi nama ya guverinoma iteranye bakaba badashobora gutekereza ku kibazo nk'iki ngiki mu byukuri kingora bahizi kiba kigoye abaturage bahindukira gute bakababwira ngo barabakunda babakunze gute bajya mu nzu zabo bakaryama bakagona bagakora ibyo bakora byose mwibwe muraye muri gare mugacya mu gitondo bakaza kubabwira ngo barabakunda ngo nimwe bakorera ntago bishoboka ariko ibi byose ni abaturage bagomba kubyerekana nibo bagomba kubivuga bakavuga ko babirambiwe nta muntu uzabibavugira twe turabivuga gutya kugira ngo tubabwire ko mugomba gukanguka ariko mutagize icyo mubikoraho twe dushobora no kuvuga n'imyaka 10 cyangwa 20 gashira mukiri muri ubwo buzima ariko ubwoba muba mufite n'ubwiki ntago mubona ko mu bindi bihugu abandi baturage bahaguruka bakirengera ubu ntabwo muri kubona abagande ukuntu muri iyi minsi bahagurutse bavuga bati people power imbaraga z'umuturage umuturage ubwe ni imbaraga ibyo ari byo byose nubwo Museveni yatrisha akazaguma ku butegetsi ariko azababizi neza ko atrishije ko abaturage bo barangije kumubwira bati people power kuki abanyarwanda mudashobora kubwira abayobozi banyu baza kubatekaho imitwe buri munsi babwira ngo barabakunda ngo nimwe bakorera ngo mubereke yuko ibyo bakora byose imbaraga ziva muri mwebwe ubu ngubu nyuma yaho Museveni abonye ko abaturage bose bari inyuma ya Bobi Wine yatangiye kumutumiza ngo bagirane ibiganiro yamaze kubona yuko abaturage ari bo banyembaraga yamaze kubona ko imbaraga zose umuntu w'umutegetsi yagira azikomora ku baturage ubatangiye gusaba Bobi Wine ko bajya hamwe bakaganira ibi ni biri gutangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye mu gihugu cya Uganda Museveni ubu yatangiye gusaba Bobi Wine ko baganira ariko arabiterwa n'iki nukubera ko hari ikindi se abona Bobi Wine yiyunguye no nuko abona ko Bobi Wine ashyigikiwe n'imbaraga z'abaturage igihe cyose rero mutazahaguruka ngo mugaragaze imbaraga zanyu mumenye ko abanyepolitike bazahora babakandagiye ku gakanu turegeranye mwese baturage murabona ikibazo munese ikibazo kiri kuri inde ikibazo kiri he ikibazo kiri ku bantu wenda bakatuye iyo myanya mu modoka nabashyizeho amatike n'abantu bashyizeho amategeko nk'ubu ngubu ikibazo dufite nageze hano mu gitondo mvuye Nyagatare saa moya nari nagezemo hano saa kumi n'imwe n'iminota irindwi nshaka kujya hehe i Rubavu ubu ndagerayo saa ngahe nshuti mwari muduteze amatwi nshuti bakunze ibirunga biza tubireba dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tubabwira tuti nyaboneka abanyarwanda abanyarwandakazi ducike ku muco mubi wo kurebera icyiza n'ikibaho tugishime ikibi n'ikibaho tucyamagane niba hari umuti tuwerekane niba hari inzira byanyuramo bigatunganywa tuyerekane ariko guhinduka nk'ibiragi tukajya tugenda gusa tujunjamye ducecetse kandi njye mbona ariyo mpamvu abanyarwanda bicanye mbona ariyo mpamvu abanyarwanda bakomeza kwicana kuko burya muzabyitegereze umuntu w'ikiragi muri kwa kutavugwa kwe aragenda akabika umujinyi ukagenda ukamera nk'igisasu kiri aho ngaho kibundaraye umunsi umwe mukazaga kubona mukabona koze ikintu kibi niyo mpamvu abanyarwanda mujya mwicana niyo mpamvu abanyarwanda n'ubu mukicana nuko muceceka mukananirwa kuvuga ibibazo mukamera nk'ibiragi kandi imitima irimo kubora mwazajya gukora mugakora ibintu nabi kubera ko mwazengerejwe n'uburakari ariko umuntu wahagurutse akavuga bituma wa wundi ugomba kwikosora yikosora bigatuma nawe wabivuze ku mutima wawe uruhu guceceka kw'abanyarwanda mwumva bizageza ryari
abaganda cyangwa abanyakenya bazaje hariya basakuze bavuge bati people power berekana gahinda kabo basohora ibyari bibarimo hapfa abantu 10 cyangwa 20 ariko bagaragaje ikibazo cyabo ibibazo bikemuke cyangwa se biri no mu nzira yo gukemuka ariko twebwe abanyarwanda tuzaceceka tube nk'ibiragi dukomeze tujunditse gusa ni hajya gupfa hafi miliyoni nkuko byagenze muri 94 kuhera kujunjama gusa habwo ari byo rwose ntago bikwiriye ntago bikwiriye abantu babagabo batekereza bantu mwicaye muri za ministeri mwaba ministere mwimwebwe mwebwe mwebwe mwaba ministere mwebwe mwaba depute mwebwe mwaba meya mwe mujya mu nzu zanyu mukaryama mugasinzira rubanda ruraye muri gare kandi arimwe mwabiteye igihe bizabahinduka mbisubiremo igihe bizabahinduka muzavuge muti hari umugabo wari warabitubwiye murakoze cyane nshuti mwari muteze amatwi tukomeje kubifuriza noheli nziza n'umwaka mushya muhire kandi tubasaba ngo mukomeze mutange ibitekerezo ku rubuga rwacu mukore commentaire ku biganiro tubagezaho ndetse mbasabe mukomeze mukore subscribe cyangwa se sabone nkuko bivugwa mu ndimi z'amahanga kugira ngo dukomeze twagure umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro murakoze cyane mugire noheli nziza kandi mbifurije kuzagira umwaka mushya muhira wa 2021 mwari kumwe na Jean Pomusene mparamusanga mu kiganiro biza tubirira tugaceceka mugire umunsi mwiza